Kabwiye guys, ejo ibintu byambaye, abaturanyi banjye bavuka kuri 25 kandi bose ni ukuvuga ngo hano habamo imiryango itatu, uwanjye n'uw'abaturanyi banjye babiri. Abaturanyi banjye babiri bose bavukira umunsi umwe. Noneho nagombaga, ni ukuvuga ngo ubwo bavukira umunsi umwe ariko imyaka itandukanye. Ubwo rero ndagomba kubakorera surprise, noneho nkabaha gift. Urumva barabizi ko gift of course ngomba kuzibaha, ariko ntabwo bari bazi umunsi ndi buzibahere. Wenda n'icyari kiri muri gift ntabwo bakizi. Ubwo rero umunsi w'ejo wa mbere nawe mpamagaye, ndamubwira ati: "Jojo, ugomba kuza tukavugana ku bintu bijyanye n'amazi." Ngo amazi se? Ngo tukayavugana iki? Ndamubwira: "Oya, turavugana ugeze hano." Ndamukupa. Undi rero nari mbizi ko yagiye koza, ariko ari butahe kare, ndamwihorera. Noneho Jojo avuye ku kazi, araza hano, arakomanga, ahita ambwira: "Cynthia, uri he?" Nari ndi mu cyumba ariko hanze yafunguye. Ambwira: "Ngwino, ndi hano muri salo, tuvugane kuri bya bintu wambwiye bijyanye n'amazi." Umva, nkisohoka rero nsohokana gift ye, ndamubwira: "Akira gift yawe." Arishima, apfa nyine ama emotion aramufata, birumva, ndamufotora, birarangira. Ndamubwira joyeux anniversaire, birarangira. Ubwo rero undi, ubwo hari hasigaye undi umwe. Noneho rero undi umwe nimugoroba arataha. Amaze gutaha, nari ndi kumwe n'umushuti wanjye hano. Ubwo uwo mushuti wanjye baraziranye, aba arambwiye, mba ndamubwiye: "Rero uze kuza gusuhuza umushuti wanjye." Ni ukuvuga ngo nyine ari ukuntu uwo Teddy ataha, agataha ababagara: "Cynthia, Cynthia, bite, umeze neza?" Ya, ndamubwira ati: "Umva, uze guca aha ngaha udusuhuze." Ari mpita mubwira nyine ko umushuti wanjye ahari. Arambwira: "OK, ndaje, reka mbanze muri douche, ndaje mu kanya." Akora douche, arangije araza dusanga aha ngaha. Mpita njya mu cyumba. Maze kujya mu cyumba, nsohokana na gift. Yo, arasara, umva, arahaguruka, arabyina, iki, avuza induru, ibintu byinshi cyane, arishima, arashimira, iki, birarangira. Ubwo rero reka mbabwire, nimba hari ikintu kinshimisha no kubona abashuti banjye bishimye, no kubona abaturanyi banjye bameze neza. Ni ukuri uyu munsi ni uwabo. Ubwo rero nagombaga kubashimisha, nagombaga kubitaho ku munsi wabo. Biranshimisha cyane nyine kubona abantu bishimye ku bwanjye, ndabikunda cyane cyane. Ubwo rero utuvidewo ndazindukiyeho, ubwo muragenda mubikurikirana. Nagira ngo mbasobanurire kugira ngo bitaza kubacanga. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo muraza kubibona ukuntu umwe yagiye yishima, undi arishima gutyo, uko byagiye bikurikirana. Ndabakunda rero, mwakoze cyane kunkurikira. Ni umukobwa wanyu Cynthia Cici TV Show. Rero reka mbabwire, ni ukuri mukomeze mushyigikire, mubane nanjye. Umva, ndabizi ko nzagenda, uko ngenda ntindana namwe, nzagenda mbigiraho byinshi, nzagenda mbamenyeraho byinshi, nzagenda nkora byinshi bigiye bitandukanye, utuntu tugiye dutandukanye. Kandi ni ukuri please mujye mubwira muri comment ikintu twaganiraho, ikintu nakosora. Ya, nkeneye inama zanyu, nkeneye mumbwire ikintu twakora. Urumva nibwo ngitangira, sindamenya ibintu byinshi, ariko ndabizi ko dufatanyije hari ikintu cyavamo, hari ikintu nyine gikomeye nakora. Rero ni ukuri mushyigikire, ndabakunda, murakoze, mugire umunsi mwiza, bye. All night long. Milele nkampobere. Cumugara, cumugara, cumugara inzu. Ni umuturanyi wanjye Teddy, ni inshuti yanjye, ndamukunda cyane. Azavuka ejo, ariko kugira ngo akore surprise atamenya ukuntu gahunda zimeze, nayimuhaye kuri 24 kugira ngo umunsi w'ejo tube twagize gute, twarangizanyije. Joyeux anniversaire. Thank you. Merci beaucoup. Mwah. Stay blessed, stay humble, stay happy. Enjoy the pain and the joys of life. Just more. It's too late, you can't even lie. Everything you do matters to me. Don't you ever doubt, don't Ukuntu akaboko kamwe gafata gift, akandi akakamanika. Katugwe mu ntoki. Ah ah, gwa mu nka. Kanywa. Ah, murakoze cyane. Uyu munsi ndishimye cyane, umunsi mwiza w'isabukuru yanjye y'amavuko. Ndashimira umuturanyi wanjye Cynthia, ndamukunda cyane, ni uw'agaciro kuri jyewe, kandi gift ampaye ndayishimiye. Niyo gift ya mbere mbonye, birashimishije cyane. Warakoze cyane kandi warakoze kuza mu buzima bwanjye. Icyo ngusezeranyije cyo ni uko aho nanjye uzanyerera nzaba mpari kandi ndari ku bwawe. Murakoze. Amen. I'm happy. Mwah. सौ दुआएं दे रहा दिल तुम Ngoye pe, ariko noneho bigeze ku nshuti yacu hano hirya, byari byabaye ibidanje. Fata gift. Harimo amagi. Ese ugiye kwipfundurira iwanjye? Jobabari. Yesu, Yesu, what is this, huh? Shansinti, kuki se wumva warangiza? Kuki wumva warangiza se? Turira. Ntabwo narize. Okay. Ntabwo narize. Iyi gift rero ni iy'umuturanyi wanjye uwundi, bose bavukira umunsi umwe, ni aba twins. Rero ubwo ngubwo byabaye ngombwa ko nawe mutegurira gift, nubwo adahari, ariko ejo nzamushyikiriza gift ye mu gitondo batarajya ku kazi. Murakoze. Ubwo rero hano hicaye umuturanyi umwe, ubwo amakuru arayamugejejeho ko mfite gift, gusa biracyari surprise.